Tugire intambwe idasobanya, tuzire gutana, tube hamwe, duhorane intego imwe itayoba, ishema ryacu rihoraho. Mbega ibyiza by'agahebuzo! Ntitugatatire iki gihango, tugire intambwe idasobanya, tugire intambwe idasobanya, intego yacu ibe imwe rukumbi. Mu kudatatira iki gihango, tubeho iteka tugana heza, umurage mwiza utagira inenge. Mbega icyomoro n'igihango, nkavuga intwari ikuriye izindi, ngo abidukingira igihe cyose, ubumwe bwacu n'ubupfura bikaba umusingi w'amahoro. Amahoro ahinde bishyire kera, tugire ibyiza tugana heza. Mbudatenguha n'umurava, nkavuga intwari izira ubugwari, ingabo idukingira igihe cyose. Duhore turangwa n'amahoro ahora aganje bihoraho, mu byishimo bitazima, duhorane intego itazimira, umuco dukwiye guhorana. Tugire u Rwanda ruhoraho, tugire u Rwanda rufite byose, ingobyi iduhetse, ingabo iturinze, gukora neza tutiganda, turirimba tubyina intsinzi. Duhore turi umwe uzira gutana, duce akarengane muri byose, ntihabe n'umwe uba muri ko, njye nawe iteka tube bamwe, duhore twubahana dutuje. Ubuzima bwacu buhoreho, dukore neza tuzira inabi, tuzira imanga itugeze ahaga, hamwe dutana tukazima, kandi twese turi bamwe. Ya ndirimbo uhora uririmba ndetse n'injyana uhora ucuranga, umurimo ukunda ari wo ugutunze, ibyo bidutere kutadohoka no kudatatira ishema ryacu. Mureke twubake tudasenya, tugane iterambere rirambye, dukore ibyiza dufatanya, duhane inama zidufasha, duhore twunze ubumwe gusa. Tugire intambwe idasobanya, tuvuge ijambo ry'ubuzima, tunabitoza abatugana, umurage mwiza utagorama, ijabo iteka riduha ijambo. Tugire umugambi utazimira, isano ihuje tw'Abanyarwanda, icyadusenye tugihe akato, yewe kandi ntikidutere ngo gifate umwanya umwe muri twe. Akarengane karabaye, kabera i Rwanda rwa Gasabo, gasenya u Rwanda n'abahatuye, habaho gutana bishyira kera, tubura abacu bikomeye. Tumenye neza aho tugana, tuzire amacakubiri adutanya, igihugu cyacu tukibemo, duhore twiyubakira u Rwanda rwatubyaye nk'Abanyarwanda. Mu buzima bwacu dufatanye, ingabo iturinze ibe muri twe, ariyo urukundo rutubamo, rukadutoza guhorana, tuzira inabi tubuze ihirwe. Tugire byose turi kumwe, kandi iteka dufatanya, urumuri rwacu rutazima, rumurike twese turugana, tuzira umwijima utuyobya. Uhora ugenda udatsikira, intambwe zawe zigere hose, kandi ugende ubutayoba, kuko utahishwe iyo nzira ya yindi ivuga ukuri. Ururimi rwacu rwo ruduhuza, injyana yacu ivuge kimwe, kuko twese turi bamwe, duhorane icyerekezo kimwe, tugire intambwe idasobanya. Dukunde u Rwanda n'abarutuye, ibyiza byose bitugane, duhorane icyerekezo kimwe, duhorane intego itazimira, dutere intambwe igana imbere. Reka nsoze mpinire hafi, burya inganzo yanjye isomwa idasozwa, wenda n'ejo nasubira. Ndi umusizi Onesphore, usigasigasira ibizira kuzimira, ahari ibigwari hakaba intwari, ahari intwari hakaba intwaro, ahari intwaro hakaba intore. Tugire intambwe idasobanya, tugire intambwe idasobanya, mbisubiremo yewe, tugire intambwe idasobanya.